Mwaramutse bene data, Imana ishimwe cyane, tugira umugisha mwiza wo kubasha gusengera ijambo ry'Imana muri iki gitondo. Reka dusenge hanyuma dutangire. Uhoraho Imana yacu, turagushimiye muri iki gitondo cyiza, tugushimiye urukundo rwawe n'ubuntu bwawe, tugushimiye ko waturinze ukaba ukibana natwe kuri aya masaha, kandi ukaba utwemereye umwanya nk'uyu ngo kumva ijambo ryawe. Ndasabye kugira ngo rero Mwami ufungure imitima yacu, udukundire gutahura ubushake bwawe n'umugambi wawe ku buzima bwacu. Niringiye neza kuza kuduhera umugisha muri aka kanya, tuza kuba twuzuzwamo ijambo ryawe. Urakoze, bana natwe kuva ubu ngubu kugeza dusoje, dusinze twize mu izina rya Yesu, amen. Uyu munsi tugiye gusoma mu gitabo cy'Itangiriro ibice 3 guhera ku murongo wa 9. Itangiriro igice cya 3. Niba ufite Bibiliya dusome. Reka duhere ku murongo wa 8. Haravuga ngo amaso yabo bombi arahweza, bamenya yuko bambaye ubusa, badoda ibibabi by'imitini biremeramo ibicocero. Bumva imirindi y'Uwiteka Imana igendagenda muri ya ngobyi mu mafu ya nimunsi. Wa mugabo n'umugore we bihisha hagati y'ibiti byo muri iyo ngobyi amaso y'Uwiteka Imana. Uwiteka Imana ihamagara uwo mugabo, iramubaza iti, uri he? Arayisubiza ati, numvise imirindi yawe muri iyi ngobyi, ntinyishwa nuko nambaye ubusa ndihisha. Iramubaza iti, ninde wakubwiye ko wambaye ubusa? Wari kuri cya giti nakubujije kuryaho? Uwo mugabo arayisubiza ati, umugore wampaye ngo tubane niwe wampaye ku mbuto z'icyo giti ndazirya. Uwiteka Imana ibaza uwo mugore iti, icyo wakoze icyo ni iki? Uwo mugore arayisubiza ati, inzoka yanshukashutse ndazirya. Uwiteka Imana ibwira iyo nzoka iti, kuko ukoze ibyo uri ikivume kirengeje amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose, uzajya ugenda ukurura inda, uzajya urya umukungugu iminsi yose y'ubugingo bwawe. Nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore, no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe, ruzagukomeretsa umutwe, nawe uzarukomeretsa agatsinsino. Dusomye kugeza ku murongo wa 15. Iyo twitegereje neza tubona yuko mu ntege nke zacu Imana iduhora hafi. Imana ihora itwegera kugira ngo idukize, kugira ngo idufashe. Igihe cyinshi tubaho tutazi neza umutima w'Imana, bigatuma tubana n'Imana twitekerereje mu byumviro byacu cyangwa se mu bitekerezo byacu. Twizera Imana nk'uko tuyumva, nk'uko tubyibwira, ariko iyo turebye muri Bibiliya dusanga ya Mana twibwiraga, twatekerezaga, itandukanye cyane niyo turi kubona muri Bibiliya. Kubera ko muri Bibiliya tubona yuko igihe cyose umwana w'umuntu agize intege nkeya, Imana yagiye imwegera, yagiye imufasha. Igihe yagwaga mu makuba, Imana yagiye imuba hafi, yagiye imutabara. Niyo mpamvu tuvuga tuti, intege nke zacu, ibyago n'amakuba byacu, mu by'ukuri ni amahirwe meza yo kubona imirimo y'Imana, yo kubona gukora kw'Imana. Muribuka neza umuntu waguye mu gice cy'abambuzi. Ubwo yagwaga mu gice cy'abambuzi ava i Yerusalemu yerekeza i Yeriko, baramukubise bamusiga asigaje hato agapfa. Nuko nubwo yari yakoze amakosa, wenda akava i Yerusalemu umurwa w'Imana akajya i Yeriko, aho yari afite ibyiringiro byo kuzatera imbere, kuzabona ubuzima bwiza, kuzabaho muri ambiance, ariko mu nzira abambuzi baramukubise, bamwambura ibyo yari afite byose, niba ari igishoro cye, baramukomeretsa, bivuga ngo bamusiga asigaje hato agapfa. Ariko nawe ntabwo Imana yamutereranye, kubera ko Imana yamwoherereje umusamariya mwiza, umusamariya w'umunyembabazi, amugezeho nawe aramukiza. Bibiliya avuga ngo aramwegera, amupfuka inguma, amwomoza amavuta, ndetse amushyira ku ndogobe ye, amujyana mu icumbi ry'abashyitsi, aramurwaza. Bukeye bwaho asigira nyir'icumbi denariyo 2, arambwira ati, umurwaze, n'ibindi byose uzatanga birenze ku byo ngusigiye nzabikwishyura ngarutse. Uwo muntu nubwo yari afite irari ryo kubaho ku bwa kamere ye, nubwo yari afite imigambi yo kwibera gusa muri ambiance, burya kuva i Yerusalemu, umurwa w'Imana, umurwa w'amahoro, ukajya i Yeriko, umurwa w'ubucuruzi, mu by'ukuri byumvikanaga yuko yari ajyanywe no gushakisha ubuzima, yari ajyanywe no gushakisha imibereho. Iby'Imana sinzi yari abifashije hasi,
niba yarabivuyemo avuga ati ngiye nzava i Yerusalemu nigire kwibera i Yeriko. Mu rugendo mu nzira agwa mu gice cy'abambuzi. Ariko aha ngaha ikintu gikomeye tubasha kubona ni uko Imana yamuteje aba bambuzi kugira ngo ishobore kumukiza. Abambuzi ntabwo bapfuye kuza gutyo gusa mu buzima bwe, kuko iyo tugerageje kwiyumvira tubasha kubona yuko bitewe n'uko ari mu nzira yajyagamo, kandi iyo nzira yagendagamo nayo nzira umusamariya w'umunyembabazi yarimo guturukamo, byumvikana ko byanze bikunze bagombaga guhura. Niyo atagwa mu gice cy'abambuzi byanze bikunze bari kubisikana. Ariko iyo aza gukomeza ntagwe mu gice cy'abambuzi, ntago yari kwirirwa akenera wa musamariya w'umunyembabazi. Bari kubisikana, sinzi ko bari gupeperana wenda ahari, sinzi ko bari guhana umukono, ahari wenda bashobora kuba batari no kuvugana kuko nta n'umwe wari ukeneye undi. Uwaguye mu gice cy'abambuzi iyo aza kutabagwamo ntabwo yari akeneye umusamariya mwiza, umusamariya w'umunyembabazi. Niyo mpamvu niba baza guhurira mu nzira bari kubisikana gusa bakagera gute bakigendera. Kandi murabizi neza yuko umusamariya w'umunyembabazi nta wundi ashushanya Yesu Kristo. Bivuze ko kugira ngo Yesu Kristo akize umuntu nuko wa muntu agomba kuba yaguye mu cyago atabasha kwikuramo. Iki rero ni igishushanyo cy'ubuzima. Iyi nkuru y'umuntu waguye mu gice cy'abambuzi ni igishushanyo cyuzuye cy'ubuzima bwacu. Dufite imigambi myinshi mu buzima bwacu twifuza kugeraho, dufite inzozi z'ibyo twifuza kugeraho, hari byinshi dusengera Imana. Mu gihe tugerageje kubikora, igihe kimwe na kimwe hari igihe byose bipfa. Hari igihe natwe tugwa mu bambuzi tugasigaza hato ngo dupfe. Ariko kandi si n'urupfu rw'umubiri gusa, ibihagarariye gutsindwa ko ariko kose mu buzima bwacu. Ariko ku gutsindwa tubona neza ko kwabaye imbarutso y'umugisha, imbarutso yo guhura na Yesu Kristo, Yesu akagirira ubuntu wa muntu waguye mu gice cy'abambuzi. Nicyo gituma tuvuga tuti yaba amakuba, byaba ibyago, byaba akarengane, byaba gutotezwa, ibyo byose cyangwa se no gutsindwa ni amahirwe meza yo kugira ngo tubashe guhura n'imirimo y'Imana mu buzima bwacu. Nicyo gituma tuvuga tuti barya bambuzi Imana niyo yabamuteje kugira ngo akunde ahure na Yesu Kristo, akunde yakira imirimo ya Yesu Kristo. Cyagiye amaze kwamburwa byose, yakubiswe, yakomerekejwe, yaviriranye, aryamye hasi asigaje hato agapfa, kirya gihe yari ari mu mwanya mwiza wo kuba umusamariya mwiza yamwegera akamukiza. Yewe nta n'ibyo yamusabye, ahubwo nta mbaraga yari afite, ni ukuvuga ngo nta n'amahitamo yari afite, sinzi niba n'ijwi yari akirifite, yari mu mwanya waho nta mahitamo afite usibye kurekera akazi kose umusamariya mwiza akabasha kugakora. Rero n'ubuzima bwacu nabwo uko niko bumeze. Igihe cyose tutanabishaka tugira intege nke. Hari igihe twisanga mu cyaha, hari igihe twisanga dufite umutima unangiye, twisanga turimo kwinuba. Muri ibyo bihe byose abantu batazi umutima w'Imana baribwira bati kubera ko nagiye kure y'Imana rwose ntabwo Imana yanyemera, ubu Imana iramvuma, ubu Imana iraza kumbona nabi. Ariko iyo turebye muri yo tubona neza yuko Imana ifite ukuboko kurambuye gushaka kudukiza, gushaka kudufasha. Nacyo gituma abantu bafite amaso y'umwuka babasha kureba ibiri hirya y'ibyo bakabona bati igihombo cyanjye si igihombo gisanzwe, iki cyavuye ku Mana. Ahari hari icyo Imana ishaka gukorera ubuzima bwanjye. Aho intege nke naguyemo ntabwo zapfuye kuza gutyo gusa. Imana ishaka kunyereka yuko nkeneye ubuntu bwayo. Imana irashaka kunkorera mu buzima bwanjye. Nacyo gituma rero abantu bashoboye gutahura icyo ngicyo burya baba biteguye kuba bakwakira imirimo y'Imana mu gihe icyo ari cyo cyose. Bibiliya ivuga neza ko Yesu ubwo yazaga muri iyi si ngo agatangira kwigisha, ngo inyigisho ye ngo yari itandukanye ngo n'iy'abanditsi babo. Bakoranye bamuteze amatwi, bumvise ibyo arimo kwigisha, bumva birabatangaje cyane, bumva n'ubundi bwenge batigeze bamenya, ngo kubera ko yigishaga kandi ngo ntamere nk'abanditsi babo. Kuki Bibiliya ivuga gutyo? Impamvu nta yindi ni ukubera yuko Yesu aje muri iyi si yaje asenya ibyo abanditsi baje bigisha. Ko yaba abanditsi,
yaba abafarisayo, abasadukayo, bose bigishaga ko agakiza kabonerwa mu kwitondera amategeko ya Mose. Bose bigishaga abantu yuko bagomba guhinduka, kamere yabo igahinduka, bakava mu cyaha, bakareka ibyaha bakora, bakubahiriza amategeko y'Imana, bityo bakazajya mu ijuru. Kandi abantu barabyumvaga bakishima cyane rwose, bakanezerwa, bagatera za haleluya, za amena nyinshi. Ariko Yesu yaje yigisha ibindi bitandukanye cyane. Yesu yaje abwira abantu yuko nta cyiza na kimwe kibabamo. Yesu yaje abwira yuko ibya Mose byabananiye kubyubahiriza, kandi gukomeza kubyubahiriza babishakiramo agakiza ari ubuyobe bukomeye cyane. Yesu yaje abereka neza yuko inzira y'agakiza nta yindi ari ukumwizera no kwizera imirimo ye. Nicyo gituma Bibiliya ivuga ngo inyigisho yaje itandukanye n'ibyo abanditsi babo babigishaga. Ariko rero nubwo ari uko bimeze, nubwo yaje ava mu ijuru, nubwo yaje atuzaniye inkuru nziza yuko intege nke zacu ari amahirwe meza yo kugira ngo Imana idukorere, abantu ntibigeze babitahura. Abantu bakomeza kwibonera gusa mu mategeko, bakibonera mu bikorwa byabo, bakumva yuko ari byo byonyine gusa bizabageza ubwami bw'ijuru. Nicyo gituma iyo bisuzumye mu mitima yabo, bakibonaho amakosa, bakibonaho intege nke, rwose ako kanya bahita bumva ko ari bo bagomba kubikemura. Bumva ko ari ikibazo cyabo, bagomba kwitunganya, bagomba kwiyeza, bagomba kwatura, bagomba gukora ibikorwa byinshi bitandukanye kugira ngo bahinduke, bave mu mwanya wo kuba abanyabyaha, bahinduke abantu beza. Igihe cyose bahugijwe n'ibyo rero, baba bagereranywa na wa muntu waguye mu gice cy'abambuzi ariko atarakubitwa, ku buryo handi abona umusamariya mwiza kumva ntamukeneye. Uko ni nako abantu ukwizera kwabo gushingiye kwigira beza, kwitunganya, kwiyeza, ntago bakeneye Yesu Kristo, kubera ko uwo ni umurimo wazanye Yesu gukora muri iyi si. Bivuze yuko baba barimo gukora umurimo wa Yesu Kristo. Ariko kandi ukanibaza uti, ese koko uwo murimo barawushoboye? Hari umuntu koko ushobora kwiyeza akabasha kwera by'ukuri ku buryo yajya mu ijuru? Ese hari umuntu ushobora gutunganya imirimo ye n'imico ye ku kigero cyaho Imana imwishimira ikavuga iti noneho uratunganye mu bikorwa byawe, mu mirimo yawe wujuje ibisabwa ku buryo wajya mu ijuru? Ese uwo muntu koko abaho? Kuki tudafata akanya ngo ibyo bintu tubitekerezeho? Kuki tudafata akanya ngo twiyumvire, twishyire ku munzani w'Imana, tubaze tuti, ese ubwiza Imana isaba mfite ubushobozi bwo kubugeraho koko? Ko numva ko nshaka kwigira mwiza, ko numva ko nshaka kwitandukanya n'ibyaha, ese mbyikoreye njyewe ubwanjye koko mfite ubushobozi bwo kugera ku kigero cy'ineza Imana isaba? Ineza Imana isaba ni iyihe? Ngo ni ukubahiriza amategeko yose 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 hatavuyemo na rimwe. Ibyo ninde wabishobora? Hari n'abavuga bati, njyewe yego sinabishobora, ariko nkoze icyaha ngomba kwiyeza nkitunganya. None se ko wanduye uriyeza gute? Iyo uza kuba ukeye, iyo uza kuba utunganye, wakabashije kwiyeza koko, ariko nawe ubwawe uranduye, uracafuye. Ikintu gicafuye rero iyo gikoze ku kindi kirushaho gucafura kurushaho. Ntabwo ikintu gicafuye cyasukura ikintu kindi gicafuye. Igicafuye gihuye n'ikindi gicafuye, umucafu uriyongera. Ni nako rero bari mu gihe nk'icyo wa muntu waguye mu gice cy'abambuzi wagendaga ariko atarakubitwa n'abambuzi, ataramburwa ibye ngo akomeretswe, ngo bamuvushe amaraso, bamusiga ashigaje hatagapfa. Ahuye n'umusamariya mwiza, igikomeye yakora ni ukumupepera gusa wenda, cyangwa kumuramutsa. Ariko ntiyatuma rwose umusamariya mwiza amwegera ngo ajye kumupfuka inguma, ngo ajye kumwomora, ngo ajye kumushyira ku ndogobe, kandi akiri muzima kandi agikomeye. None bavandimwe muteze amatwi, wowe uhagaze hehe? Ko uyu muntu waguye mu gice cy'abambuzi ari wowe ndetse nanjye. Ese uhuye n'umusamariya w'umunyembabazi mu buzima bwawe urimo kubaho uyu munsi wa none, afite akanya ko kukwitaho, ko kugukorera? Cyangwa uhugijwe no kwikorera? Hari abahugijwe no kwirinda abambuzi, hari abahugijwe no kwihomora inguma batewe n'abambuzi, ku buryo umusamariya mwiza babisikanye mu nzira ntafite n'umwanya wo kumurebaho. Nicyo gituma rero abantu benshi kwizera Imana bibagora. Nacyo gituma abantu benshi birangira ibyo kwizera babishingutsemo, babivuyemo.
Kubera iki? Kubera ko kwizera kwabo ntabwo ari ukwizera gushingiye ku kuri kw'ijambo ry'Imana, ahubwo ni ukwizera gushingiye ku myumvire bishyizemo cyangwa se bigishijwe, ukwizera kundi kwahimbwe mu mitima yabo. Ariko ijambo ry'Imana ryo rirasobanutse neza. Abakurambere bacu ba mbere, Adamu na Eva, bakimara gukora icyaha, inkuru twasomye uyu munsi mu Itangiriro ibice 3, icyo tubasha kubona ni uko ako kanya Imana yahise ibegera. Ako kanya Imana yahise ibasanga, ibaza Adamu ngo Adamu urihe? Nubwo Imana yaje imushaka, nubwo Imana yaje ibasanga, mutekereze icyari kiyizanye. Ntabwo yari izanywe no kubica no kubarimbura, kuko iyo nkuru murayizi iyo ukomeje kuyisoma. Imana yari izanywe no kubakiza, ko yazi neza ko baguye mu mutego w'umwanzi Satani. Ako kanya Imana yahise iza kwintervena. Mu gihe cy'intege nke zacu bavandimwe, nicyo gihe Imana ishaka kudukorera, ariko iratubwira ati intege nke mwamaze kuzigwamo. Si ukuvuga ngo uzarindira ngo ubanze uzigwemo, oya. Intege nke wamaze kuzigwamo, bivuze ngo aka kanya ni aka ngaka. Uyu ni umwanya Imana ishaka gukorera. Gusa nubwo abantu benshi baguye mu ntege nke, bitwara nk'aho batazirimo, bitwara nk'aho ari abantu beza mu bisanzwe. Ati njyewe njya mu rusengero by'ura ntandukanye n'abatajyayo. Twebwe rwose mu rusengero dukora ibikorwa byinshi, aribyo banshinze. Njye nkora umurimo w'Imana. Njye narakijijwe, njye naratuye, njye narabatijwe. Ibyo byose bikabahuma amaso, bigatuma batamenya neza ko bari mu ntege nke. Bakumva ko abari mu ntege nke ari babandi bataza mu rusengero, ari babandi batakijijwe mu byo bita agakiza. None bigatuma bo bumva ko badakeneye ubufasha bw'Imana, agakiza k'Imana, kubera ko deja bameze neza. Satani rero niwe udushuka mu buryo nk'ubwo. Satani umushukanye cyane kubera yuko atwereka igice cyiza cyonyine gusa, atwereka uruhande rwiza mu buzima bwacu. Sinzi ko mubizi, abakora izi nganda zikora ubucuruzi bukomeye cyane, inganda zizwi za rutura zimenyekanye ku isi, nazo nganda zamamaza cyane. Ni ikintu gitangaje abantu tutakumva. Urebye inganda nka za Coca-Cola, cyangwa se ukareba nk'inganda z'inzoga zikomeye cyane, cyangwa se nk'inganda z'amatabi, iyo barimo kwamamaza ntago berekana ingaruka mbi ibicuruzwa byabo bigira ku bantu, kandi nazo zirahari. Ibyo kunywa by'amasukari murabizi neza yuko bitera diabete, ariko iyo barimo kwamamaza Coca-Cola cyangwa se n'amafanta, ntabwo bashobora kwereka ishusho y'umuntu wazengerejwe na diabete, yamupfumaguye umubiri, cyangwa se yamucishije ingingo z'umubiri, arembye kwa muganga aryamye. Ibyo ntibabikwereka. Bakwereka gusa ko iyi nyoyo igira imbaraga nyinshi, ukagira umwete, ukagira courage mu kazi, ukagira ugasubirana ubuyanja. Abamaza ibijyanye n'itabi ntabwo bashobora kwereka abantu ryarwaje amakanseri, ryarwaje izindi ndwara zindi, baryamye kwa muganga barembye. Bakwereka gusa uritumuye, uri kugenda ngo ubwenge buriyongera, ukumva ngo umeze neza, ukumva ufite akanyamuneza, ibitekerezo byinshi bikaza. Nibyo gusa batwereka byonyine. Ntago uruganda rukora inzoga rwakwamamaza ngo rwerekane umuntu wanyoye yasinze, atwara imodoka akayirenza umuhanda, akagenda akagwa hasi mu kabande cyangwa akagonga igiti agapfa. Ahubwo bakwereka gusa ishusho nziza. Satani nawe uko niko akora mu buzima bwacu. Ntago atwereka ishusho nyirizina duhagazemo, atwereka uruhande rumwe rwonyine gusa, akatubeshya, bigatuma tudashaka guhura n'umukiza, tudashaka guhura n'ubuntu bw'Imana. Iki gituma umuntu abyuka ku cyumweru, kambara neza rwose, kanigiriza, akagenda agasenga, kumva yuko we ubwo ameze neza, atunganiye Imana. Cyane cyane wamaramaje rero kuri ibikorwa byinshi by'urusengero, aho amasengesho yo kwiriza ubusa, yihana ibyaha bye iminsi yose, acumuye gato gahita yatura ako kanya, yakigwa mu mutego w'irari atatokesha ako kanya, kavuga ati duhora ku ntambara, duhora twiyeza umwanya n'umwanya ko tutazi igihe Yesu azazira. Abaho mu buzima nk'ubwo ngubwo bwose, iyo bahuye n'umusamariya mwiza aje kubakiza, ntibashobora no kumureba. Ibi mbabwira ni ukuri. Umusamariya mwiza bahura nawe gute se? Bahura nawe mu buryo bwo kumva ubutumwa bwiza. Cyagiye bari kumva ubutumwa bwiza, bubarya mu matwi, ntibashobora kubwemera. Kubera iki? Kubera kumva ko ubwabo batunganye, bafite
ibisabwa byose, wenda iryo jambo sibo rigenewe, hari rigenewe abandi bataratangira kuza mu rusengero. Satani rero arakwereka, akemera rwose akanabigufashamo, agakuza ugukiranuka kwawe, agakuza imico yawe myiza ikaba myinshi ikiyongera, kuko za ngeso mbi wajya gukora ukazireka, none nawe watangira kwiruka uvuga uti uzi ko nta ntege nkigira di, uzi ko ndi mu rugendo meze neza ngubu namaramaje. Abantu nk'abo ngabo bari kure cyane yo gufungurira imitima yabo ubutumwa bwiza. Uko niko guhura n'umusamariya mwiza ntibamwiteho. Ariko icyo tubona cyo ni iki? Adamu na Eva bamaze gukora icyaha, tubona neza yuko Bibiliya ivuga ngo bambaye ubusa, basigaye bambaye ubusa. Kwambara ubusa ni iki? Ni uguhagarara uko bakabaye. Kuko iyo wambaye imyenda, iyo uhagaze, iyo bakubona burya ntibabona wowe, babona imyenda yawe. Ariko iyo wambaye ubusa bakubona neza neza ukuri. Imana rero ishaka ko duhagarara imbere yayo twambaye ubusa, ni ukuvuga ngo twiyambuye bya bindi byose twiyambitse twitakishije. Amasengesho menshi, yo kwihana kwinshi, yo kwiriza ubusa kwinshi, ibikorwa byiza, kubahiriza amategeko, kwitanga, iki n'iki, byinshi cyane twiyambitse, dushaka guhagarara nabyo imbere y'Imana, ntabwo Imana ibyishimira. Adamu na Eva Imana yabagiriye ubuntu bwo bahagaze imbere yayo bambaye ubusa. Ko barakoze icyaha ntabwo cyabaye icyatumye Imana ibatera umugongo cyangwa se ibatererana, ahubwo yamanutse yiruka. Imana yaranyarutse rwose, iraza irababaza, Adamu urihe, Adamu urihe, ndagukeneye. Ariko Adamu ngo yisanze yagize gute? Yambaye ubusa, ngo agire isoni. Ariko kandi yari ari umwanya mwiza wo kwakira ubuntu bw'Imana. Nuko Adamu asubiza Uwiteka Imana ati, numvise imirindi yawe, ndi muri ingobyi, ntinyishwa nuko nambaye ubusa ndihisha. Imana iti, ndakubwiye yuko wambaye ubusa. Ati, nurya mugore. Imana igiye kubaza umugore nawe ati, reka da, si jyewe ahubwo ni iriya nzoka. Imana iherako ivuma inzoka, irayibwira iti, turi hano mu Itangiriro umurongo wa 14, Itangiriro ibice 3 umurongo wa 14. Uwiteka Imana ibwira iyo nzoka iti, kuko ukoze ibyo, uri ikivume kirengeje amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose, uzajya ugenda ukurura inda, uzajya urya umukungugu iminsi yose y'ubugingo bwawe. Ahangaha ni ijambo rikomeye cyane. Uwiteka Imana ibwira iyo nzoka iti, kuko ukoze ibyo. Ibyo byakozwe nande? Ibyo byakozwe n'inzoka. Mu yandi magambo, ibyo byakozwe na Satani. Imana rero yabwiye Satani, yabwiye inzoka, irayivuma iti, kuko ukoze ibyo. Kubera iki itabwiye Adamu cyangwa se ngo ibwire Eva? Kuko ukoze ibyo. Nibyo kuko nabo baravumwe, ukomeje gusoma hasi bafite umuvumo wabo, uzajya urya ubanje kwishya kuya, sinzi, uzajya ubyara ubanje kubabara, nzashyira urwango hagati yawe n'umugore. Harimo imivumo Adamu na Eva nabo bahawe. Ariko Satani we Imana yabwiye iti, kuko ukoze ibyo. Ni ukuvuga ngo icyaha nyirizina cyaturutse kuri Satani. Satani wakoresheje icyaha Adamu na Eva. Niba mwibuka neza, mu gitabo cy'Abaroma ibice byaho 7 hari ijambo rikomeye cyane Pawulo yavuze ati, nuko rero ubwo nkora ibyo nanga, sinjye mba nkibikora, ahubwo ni icyaha kimbamo. Igihe Pawulo yakoraga icyaha, Imana yaje kumuhishurira, abasha gutahura ati, ubwo nkora ibyo nanga noneho sinjye mba nkibikora, ahubwo ni icyaha kimbamo. Mu maso y'Imana tubona ko icyaha cyari mu muntu, nicyo gituma agira gute? Akora icyaha. Satani ukora mu muntu niwe ugira ute? Niwe ukora icyaha. Niyo mpamvu yabwiye inzoka iti, kuko ukoze ibyo, ubaye ikivume kirengeje amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose, uzajya ugenda ukurura inda, uzajya urya umukungugu iminsi yose y'ubugingo bwawe. Ahangaha Imana ashatse kwigisha Adamu na Eva iti, dore uriya niwe cyaha nyirizina, uriya niwe bakoresheje icyaha. Pawulo nawe ati, sijye ahubwo ni icyaha kimbamo. Mu bigaragara inyuma, ababonaga Pawulo akora icyaha babonaga ko ari we. Umurebye ahagaze, sinzi wenda niba ari kurwana n'urugero, ubonye ubona ari Pawulo ukubitana ibipfunsi n'imigeri,
ubona ko arimo gukora icyaha, ariko we aravuga ati reka dasingiye ngikora, ahubwo ni icyaha kigize gute kindimo. Iki rero twese tugomba kukimenya. Yego ugira intege nke, hari igihe ugira umwijima mu mutima wawe, hari igihe ufunga umutima wawe ukawufungira abandi, hari igihe rimwe na rimwe wisanga rwose urimo kubaho ubuzima bwanduye bucafuye. Ahangaha Imana ishaka kukwereka ikindi kinyabubasha kindi gikorera muri wowe, kigukoresha ibyo ngibyo, ariko mu bigaragara inyuma bikaza gusa nkaho ari wowe wagize gute, ari wowe wabikoze. Nicyo gituma rero kwihana nyakuri ni ukumenya ngo hari ikindi kinyabubasha gikorera muri njyewe kinshyira mu cyaha, njye nkaba igikoresho cyacyo. Ari na mpamvu Imana yaje kutubohora. Agakiza byitwa kubohorwa, kubera ko tubohewe ahantu cya kinyabubasha kidutegeka kidukoresha. Abatiyizi rero, abatarisobanukiwe muri Bibiliya, bahora bikomanga ku gatuza igihe cyose bavuga ati turi mu ntambara, turi kurwanya umwanzi Satani, tuzamunesha, ntiturageza aho umwanzi atageza imyambi. We urinde wo kurwanya Satani? We ufite ubushobozi ki bwo kumunesha? Yamaze kunesha kera. Wamaze gukubitwa urambaraye hasi ugiye gupfa, usigaranye umwuka umwe wonyine gusa no kuvuga ntubishoboye, kubera ko wa wundi waguye mu gice cy'ambuzi ni wowe, ariko urimo kwitwara nkaho ngo wamunesha, ngo wamurwanya. Uko niko Satani agira gute, adushuka. Imana yatubwira iti kuko ukoze ibyo ubaye ikivume kirengeje inyamaswa zose. Kwihana ni ukwikuramo, ni ukwivana muri uru rugamba. Oya sijye uba nkibikora, ahubwo ni icyaha kimbamo. Niba nakoze icyaha sijye wagikoze, ahubwo ni Satani ugira gute, umbamo. Uko kwikuramo rero niko kwihana k'ukuri. Imana ishaka rero kutubohora, tukabohoka kwanza iyo myumvire yo kumva yuko twe twirwanirira dushoboye kwigira beza, twakwineshereza uru rugamba, Imana ikagira gute, ikadushima, ikatwakira. Irakubwira iti ibyo ntibishoboka, waguye mu gice cy'abambuzi usigaje hato ugapfa. Bavandimwe, niringiye yuko mu buzima bwacu bwa buri munsi twakwiga guhagarara imbere y'Imana twamaze kwikura muri uyu murimo, twikuye muri iyi ntambara. Hanyuma Imana yiteguye kudukorera intege nke zacu twagira uko zaba zimeze kose, amakosa twagira uko yaba ameze kose. Imana yiteguye kugira gute, kuturamburira ukuboko ndetse no kutugirira neza no kudutabara. Niringiye yuko mu buzima bwacu bwose twakomeza kugira inzara n'inyota byo kumenya uko Imana yatugirira ubuntu, uko Imana yadufasha. Imana ishaka gukiza abantu bose, ishaka kugirira ubuntu abantu bose, ariko ikibazo abantu ntibajye bahagarara mu mwanya wo kwakira ubuntu bw'Imana. Uwo mwanya uriho, hariho ikibanza runaka uba urimo kugira ngo wakire imirimo y'Imana. Utakirimo udashobora kwakira imirimo y'Imana. Iki ni ikintu gikomeye cyane, kuko siko bose bakiriye ubuntu bw'Imana. Nubwo bivuga ngo bose babwiwe ubutumwa bwiza, ngo ariko ngo ijambo ngo bumvise ntiryabagiriye umumaro, ko abaryumvise bataryakiranye umutima wizera. Niringiye yuko twamenya umwanya uwo ari wo, ikibanza icyo ari cyo dushobora kwakiriramo ubuntu n'imirimo y'Imana. Murakoze cyane, reka dusoreze ahangaha uyu munsi, tuzakomeza ubutaha. Uwiteka Imana ibagirire neza, ikomeze ibahe umugisha. Reka dusenge hanyuma turangize. Mwami Imana yacu, twongeye kugushimira kandi muri iki gitondo tugushimira urukundo rwawe n'ubuntu bwawe, tugushimiye yuko utwemereye gukorana tukumva iri jambo. Natwe kenshi twitwara nk'uko Adamu na Eva bageragezaga kwihisha Imana, kumvaga ko bakosheje, bakumva ko ibahana, ibavuma, ibarimbura. Ariko tubona ko Mana wabasanze uzanywe n'ineza, wabasanze uzanywe no kubakiza no kubagirira ubuntu. Erega Mwami, ijambo ryawe rivuga ko utuzi kuva hasi kugeza hejuru, nta na kimwe cyacu uhishwe. Intege nke zacu zose urazizi, ushaka kugira ngo tukwegere mu ntege nke zacu kugira ngo ubare kudutabara, ubare kutugirira neza. Ndasabye rero kugira ngo ufungure imitima y'abantu benshi, batahure ubutumwa bwiza, bave mu kibanza Satani yabashyizemo badashobora kwakiriramo ubuntu bw'Imana. Cya kibanza bitsindishiriza, hahandi bigira beza, handi bumva ko bakwirwanirira, Mwami ntibashobora kwakirira ubuntu bwawe. Ariko mu gihe duhagaze mu mwanya nk'uwo wa muntu waguye mu gice cy'abambuzi yari arimo, ako kanya tuzashobora guhura n'ubuntu n'imirimo
y'umusamariya w'umunyembabazi. Urakoze cyane rero, komeza ubone natwe dufashe mu bindi byose, dusinze twize mu izina rya Yesu, amen.